параху варимо, мундагу варимо, морози варимо, угасанган, чанга бутанга битуга, кунваза тугира, кореш бенги вьоваза кувани тегуенда за кургана, но канди дарабизуко, юку фиту мочо муви, ю фиту рацин вавьянда викунза. Спори ариос, араву куенда гуса, каенди бирометро бинга, куенда мудро ава мараса генде нези биха бjava коре нези нези зару корзи чава нуна келесе кумоси мукру чанго на жива ве уканзима нуна шова кофати чира хори чиме чан тугамба кудириша дукор гирамо бява узгачера нимня камиши ткуеваза имхамву спору, я могу сказать, что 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 я кубана вакили бато мо машури мато уко базамука ну гушираго ахану ха торезва абана бакили бато мутера ва магуру ну кубаха ibyangombwa byose imipira n'ibindi bishobora gukoreshwa muri buri karere cyangwa n'ahandi aho bishoboka бичани чане каньором машури, ничего не чим. Бика заму карьеру гурчо, я духа махиру. И чака бири на аварези, аварези, на бумвуга бариму бумешури, саму саму аварези, на бумвуга, аба тоза, аба ну бесе бумва куба банашака куба вагиру харе момичунан хинги харе мону пирава магур обгаво афитукуну имиум вреаво таримизма вихадиш чену кона кивуга на кинезурханд навонде цинирангу хари хакурия куза мукаван деваше вагенда Харавай маземи имяка, вунду бьякавай би аричену чиза, кумара игихе куказукунда чангу кора. Арико ию кора кази, ни вьовитва кугакунда, уга кора, арико уга кора на умучу таримуиза, уга бьё бигиринга рука на угубона умусару руку викуи. Abantu rero kuva kera imipira ugasanga aho kwitoza bihagije aho gukora ibyangombwa bihagije guha abakinnyi baraho bari mu ndagu bari mu marozi bari mu ugasanga cyangwa gutanga bituga ukuntu bazatugira umusifuzi ngo bigaho icyo kigatwara nka 50% y'ibikwiye kuba bikorwa ntaho uwo mukino wajya nta no ku gihugu bwacyo ntaho cyagana n'uwo mukino ibyo ubwabyo nibyo bintu bya mbere bigomba guhagarara nagiye njya mu bindi byinshi ntabwo nigeze mbona umwanya uhagije ariko ndumva nzashaka umwanya wabyo nkahangana nabyo nk'uko hari n'ibindi dusanzwe duhangana nabyo ndetse bamwe baka nibatareba neza ubunzaba nabigiyemo bizabagiraho ingaruka ubwo mbatumyeho bikiri kare ntarabizamo ubwo nimbijyamo ntabwo nza ntabwo nakwemera ibitekerezo bye by'ubutindi nk'ibyo ngibyo ku bijyaho bikaze aba ari byo bikoreshwa mu gihugu cyangwa mu mikino ireba twese ireba abadukomokaho ireba ugasanga ni ibintu biraho
bitakwiriye kuba bikoreka na ndabyumva mu minsi ishize nagiye mbyumvira kure ntawe nize mbijyamo ariko ndaza kubijyamo ndaza ku abakoresha ibyo ngibyo baze kuba banyiteguye ndaza kurwana nabo kandi barabizi ko iyo ufite umuco mubi iyo ufite uratsindwa byanze bikunze stress ubundi hari abayitera gusa umuntu akagira stress nayiturutse abafite akazi abantu bafite akazi ibyo nibyo akazi abantu benshi bagomba kuba bafite akazi hari ubwo njya mbigira ikiganiro nkabwira nk'abantu tuganira ibikwiye kuba byarakozwe iki iyo abo tuganira uburyo bw'akazi abaza iki byarakozwe ntibyakozwe bagatangira kumbwira ko mbihanganire ntibyakozwe baribagiwe cyangwa byagenze bityo bagafite imvugo ndende nkabaza ariko se ko mbona buri gihe koko mwaba muri ku kazi ndetse mutaruhuka umuntu bikanakugaragaraho ko wakoze hanyuma ni ibihe wakoze yatumye udakora ibi ngibi kandi nibwiraga kwiba ari byo byangombwa bibanza ubwo bikakwereka ngo kugaragara ko ukora ntabwo bivuze gukora cyangwa se ntibivuze gukora ibyo ukwiye kuba ukora ahenshi rero naho stress ituruka uko umuntu abigenza ufite inshingano zawe uko zisumbana ukwiye kuba uzi ugahera kuri ibyo byo hejuru naho iyo ugiye gufata ugafata icyo nta musaruro ariko uvanamo stress ariko iyo ukora ibintu iki ndetse wakigeraho kikakugora ukabona ko nta bundi buryo ukaba uyishyize iruhande gacyo ugashaka icyangombwa ibyangombwa byari bibuze ukajya ku bindi ugakomeza utyo ukaza gusubira kuri bya bindi niba habonetse ariko ukomeje ku kintu kimwe udafitiye ubushobozi buhagije cyangwa ubona kitari buguhe umusaruro ariko ugakomeza ari cyo urwana nacyo nta kiri buvemo ariko uragira stress ariko iyo bihaye umwanya kugira ngo bigende neza uko bigenda bisumbana kunaniye cyangwa ibyo utashoboye ukagishyira uruhande gato ugakora ikindi ukagerageza ikindi ukagera aho ukigeza ukabishyira ku murongo nta stress nyinshi ivamo icya kabiri hari icyo ubona cyavuye mu bikorwa ariko hari ibindi rero birwanya stress cya mbere ni siporo iyo ari yo yose hari aho kugenda gusa ukagenda ibirometero bingahe kugira ngo umubiri wawe amaraso agende neza ibihaha byawe bikore neza hari uburyo bwinshi bene cyaka siporo zitandukanye rero kubaka umubiri wawe bibona abantu baterura ibyuma cyangwa iki iyo ubikoresheje neza bikomeza muscles z'umubiri inyama z'umubiri gukora siporo ni ngombwa ukabigirira gahunda ikindi ni ibyo ugaburira umubiri wawe gufungura buri kintu cyose ugafata ibi byose hari abavuga ngo niho babiboneye yeza ariko hariho n'iyo wabibonye ari bibi ukwiye kubyirinda burya inda utanagaburiye iguha ubuzima bwiza kurusha iyo wagaburiye ibibi mu gihe ishyizemo ibintu bibi mu mubiri bikugiraho ingaruka byanze bikunze ibyo abantu bafungura rero bagaburira umubiri wabo nabyo abantu bakwiye ku ni nko guhitamo ushobora guhitamo kunywa amazi cyangwa kunywa inzoga
aho guhitamo ku mizoga kandi wabwiriwe kuke ya amafaranga utayahitamo kushaka icyo ufungura ntubwirirwe urumva byose biterwa no mu mutwe w'abantu abantu stress rero hari stress nyayo nyakuri abantu bagira mu buryo busanzwe birumvikana niyo waba wakoze biriya byose navuze abantu bagomba gukora ntibyakubuza stress rimwe na rimwe nyine y'akazi cyangwa iki wabagize wahuye n'ibyago udafitiye ubushobozi bundi buza kuba ibyo byatera umuntu stress ariko hari ibintu bimwe bizwi wagira utyo ugashyira ku ruhande bikakugabanyiriza stress ikagabanuka ni ukuruhuka gukora siporo gushaka umwanya wo kuruhuka ntabwo kazi gusa noneho kuri jye uko warumbajije siporo ndayikora mpitamo ibyo mfungura ntabwo mpfa gufungura ibibonetse byose navuga ko n'izi za alukoholi zica abantu nta keretse ku munsi mukuru cyangwa naje iwawe ukanzimanira nshobora gufata ikirahure kimwe ibindi akazi kanjye amasaha akazi ndagakora uko mbishoboye ariko ngira n'umwanya wo kuruhuka njya muri izo siporo cyangwa nkaganira n'abantu ubona umwanya w'umuryango wanjye mu by'ukuri hanyuma ariko ikindi kigoye gusobanura sinzi ko nanjye n'ubu ngiye kubivuga hari ubu ikintu mu mutwe kitakuremerera bitari ngombwa hari ibibazo birahari ni byinshi biremere hari n'ubwo mba nzi ngo nige bireba ngomba kubikora ariko aho kujya muri panic mode ngo mvuge uti noneho you calm down ugatuza ugatangira gutekereza ko uri gukora ibyo ushoboye ibyo udashoboye urashaka ukundi ubigira ariko iyo bije bikagukubitaho ukavuga uti noneho ibi ndabigenza nte ibintu byacitse aho ngaho stress niyo ijya mu mutwe wawe noneho ikatuma n'ibindi byose bikugeraho ingaruka biraterwa rero n'ukuntu umuntu abijera ni management yabyo abantu bakwiye gushyiramo imbaraga ukareba ko stress taba ari cyo kintu tugiye gukora ibijyanye nayo ahubwo dushaka ibishobora gutuma itatubana nyinshi ariko ibyo ngibyo navuze biriho birazwi bishobora kuyigabanya ku muntu njye rero nibyo ngerageza ukwibohora nijoro nawe mbabwiye ko bisa nk'aho ari umwaka uba utangiye ubwo mutangire neza uzanasoze neza.